Wivuga ahantu uturutse, uvuga uninde, uvuga ahantu uvuye. Uvuye i Butare. Humura wageze. Humura iki? Oya humura. Humura muziki. Humura muganga muziki. Humura. Humura muganga. Niyirukira. Uri kwa muganga humura barakuvura. Humura. Humura humura ati. Humura. Toka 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 toka. Ese mugabo umuntu abashaka nyirizina ubundi umuntu yababona ate, cyangwa se mujya mutanga contact zanyu ku buryo wenda byaba ngombwa ko haramutse hakenewe umuntu wo gufashwa mwamufasha? Baramuroze ubuzerero base afite ibintu bitandukanye nk'ibyo ngibyo bikomeye. Ese ibyo bintu nk'ibyo ngibyo murabivura? Wenda uruzerero, kutabyara, kugira ute, murabivura ibyo bintu? Ngo turabivura. Impamvu mubwira ngo turabivura nk'ibyo bintu by'uruzerero, urabona ko hano ufite amagi abiri y'impanga karabaye. Bashaka kwivuza ku bibazo byabo, nimero bishakiyeho ni 078. Fashe umuntu wanjye ararembye, ni ukuri muganga, dore amaze iminsi 3 yikubita hasi aboroga, ibintu bimuvugiramo. Ndagutegetse ko ugomba kwicara ugatuza. Ntabara ni ukuri. Tuza, ndagutegetse ko mvurira umuntu, nzaguha icyo ushaka cyose muga. Ntabara mvurira umuntu. Tuza n'indi gutegetse ko ugomba gufasha. Yewe Imana ishimwe ndabona atuje muga. Tuza, ugomba gutuza n'indi gutegetse n'indi uvuze. Waba waraje uvuye Rusizi cyangwa uvuye i Butare? Niho uvuye? Niho uturutse? Ibyo bitega byawe. Umurenge wa Kinazi niyo tuje duturutse. Niyo muje muturutse. Uyu muntu wamaze igihe kingana iki arembye gutya, arwaye gutya? Uyu muntu wanjye yafashwe kuwa 2, kuwa 3 mujyana kwa muganga, bamuha imiti nkaho yakorohewe, ahubwo akarushaho kumera nk'umusazi, ikamukubita hasi akagonga. Sinzi ukuntu nabajije abaturanyi, nganira n'umuntu, umuntu arakundangira. Nuko rero ubwo naje nyine none ngize Imana ndahageze. Fasha rwose muga, fasha pe, fasha umvurire umuntu icyo cyose nditegura kuzakirwa muga, ariko ukamumvura. Ibi ni ibitega. Humura uri kwa muganga, humura muganga. Humura ndabimukuramo, ndagufasha. Rwose. Humura. Fasha ni ukuri muga. Ndagufasha. Yageze mu maboko yanyu. Hasigaye nimumfashe icyo muca cyose nzakira. Puissance ikeneye kwagenda, ndagutegetse abitega wivuga ahantu uturutse, uvuga uninde, uvuga ahantu uvuye. Uvuye i Butare. Humura wageze. Oya humura. Humura muziki. Humura muganga muziki. Humura. Humura muganga. Niyirukira. Uri kwa muganga humura barakuvura. Humura. Humura humura ati. Humura. Toka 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 toka. Humura. Humura bakuvure. Kuma hamwe. Kuma hamwe. Kuma hamwe muganga. Tuza tuza ndagutegetse, ndagutegetse. Ndagutegetse ko ugomba gutuza. Tuza. Ndagutegetse ko ugomba gutuza. Ninjye noneho rero madame, uyu ni umurwayi kandi sinjya mvura umuntu, hari undi muntu uhari. Ndi kumwe n'umurwayi gusa. Urumva? Mwakwiye gusoza. Muragenda, muramuvamo. Muramuvamo muragenda. Muzamwica. Nimugende, musubireyo. Nimugende ndabikora, nimuvemo. Nimugende. Nimugende, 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 nimugende abikora. Nimugende, toka, toka, nimugende, nimugende, nimugende. Nimugende, nimugende, ndamwirukanye, ndabirukanye, nimugende, musubireyo, musubireyo, muzagaruka, nimugende, nimugende, nimuzagaruka, nimuzagaruke, nimugende, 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 nimuzagaruke, nimuzagaruke, nimugende, nimuzagaruke, nimugende. Puissance, puissance. Puissance, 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 puissance. Madame, bite byawe? Ni byiza. Ndayicara hariya tuvugane. Uraho. Madame, ntabwo uzi ukuntu wageze aha? Ntabyo uzi? Witwa nde? Nitwa Dative. Witwa Dative? Hano ntabwo wari kuhamenya rero. Bimeze gute? Urumva umeze neza? Urumva nta kibazo ufite. Hano se wari uhazi? Reka reka. Ntabwo wari uhazi? Sinzi ukuntu nahageze. Ntabwo uzi ukuntu wahageze? Ni hehe se ubu? Rero hano bakuzanye bagutwaye mu maboko. Urumva? Hano ni Rusizi aho bita mu Bugarama, ni kwa muganga, ni kumuvuzi gakondo. Umuntu wazanye se ari? Arahari. Arahari. Mada, injira urebe umurwayi wawe, dore yatuje bya bintu bye. Injira urebe umurwayi wawe. Umurwayi wanjye yorohewe. Dati, ni wowe worohewe. Dati, ngomba ni kumuvuzi gakondo hano. Wahamenye aho uri? Ntabwo nari nahamenye. Nakuzanye warembye, wapfuye, ntiwari uzi aho uri. None Imana ishimwe ndabona worohewe disi. Rwose Imana iguhe. Noneho nari ndwaye se. Mugomba kuzamigura inka. Mugomba kuzaza inka nyuma y'amezi 3, nyuma y'uko muhaye umuti. Uyu muti awukoreshe, urumva bawita indura, awukoreshe uwutere mu muryango, uwundi uwuzengurutse. Urumva? Nibitazongera kumujyamo muzamigure. Muzamigure inka. Oya ntabwo bizagaruka. Akira. Urakoze muganga. Ngaho ni mugende. Mugende tuzakurangira n'abandi bose barwaye barembye. Mugende ninjire ni abandi. Ni mugende muzamigure nyuma y'amezi 3. Mubone yakize ameze neza. Ngaho ni mugende. Nshuti bakunzi ba Big Choice Rwanda, uyu munsi mwabonye ko ari umuriro muga. Nabyirebeye bundi najyaga mbihakana. Ese koko ni kuri mu bigenza ni rwo rugamba muba mufite nyirizina? Ese ko babaza amazina biremewe buriya? Ubundi nta mu muco nyarwanda umuntu agomba kwivuga. Nitwa muganga Peter. Ndabona nawe byagutwaye igihe kugira ngo ugire aho bita mu Bugarama. Rusizi ni igihe n'umwanya ni ukwitanga. Byari urugendo rurerure, ahubwo twe twagira ngo turebe duhinyuze nyirizina. Kuba ntabwo twari tuzi ko muri buduhe karibu, ariko nubwo mwagehozaho mukabyemera turanabibashimira cyane. Twebwe twari dufite amatsiko yo kwereka abanyarwanda ese bino bintu byo kuvura gakondo bibaho, ni ibyanyabyo cyangwa ni ukubeshya? Yaba ari ukubeshya ntabwo wabibonye. Urugamba mvuyemo, ibyo nkoze wari uri kureba. Vuga ko biteye ubwoba cyane ko njye burana natinye buriya, ahubwo cameraman njye numiwe. Cameraman ntiworoshye. Nese kubabaza amazina biremewe? Biremewe cyane. Biremewe. Nitwa muganga Peter. Aho wansanze ni mu karere ka Rusizi aho bita mu Bugarama. Ni ruriya rugamba tuba turimo rwo kurwana na biriya bintu nka biriya. Nese buriya iyo iri kuvura biriya bintu nabonye biri muri uriya mubyeyi, ntabwo mwebwe bibagiraho ingaruka cyangwa bikaba byabagarukamo, wenda bikabagarukira cyangwa bikabaganza? Ntacyo byantwara kuko tuba dufite imbaraga. Tuba dufite imbaraga kandi tuba dukomeye. Biriya ntacyo byantwara kuko ndabimenyereye. Nibwo rugamba mporamo, biriya ndabimenyereye cyane. Mukayandakira n'abandi ahubwo n'ubundi bari hariya, bari hanze barantegereje. Ni urugamba mporamo, biriya ni ibintu byanjye ntacyo byantwara, ndatsitse. Nabonye isa nkaho ukoresha ibintu by'amahembe. Ese ririya hembe ubundi nyirizina riba ririmo iki? Ni igiki bundi kirimo cyane? Nabonye uvuza ibintu bitandukanye. Ibi bintu byawuvuza ni nyine biba ari ibintu wakuye he? No miti yawe uba warayikuye he nyirizina? Ngo ibi bintu ntabwo nta shuri bigira byo kwiga ngo ugende ujye kwiga. Ibi turabiragwa. Ibi turabiragwa, ni gakondo yacu. Ibintu twarazwe n'ababyeyi n'abakurambere b'iwacu, kandi i Rusizi twese ntawe utabizi. Rusizi mu Bugarama baravura cyane. Rero ni ibintu twarazwe cyane. Iri ni ihembe. Iri hembe uko waba umeze kose, uje uri umurwayi nk'ibitega nka biriya cyangwa se barakuroza ibintu byerekeye imyuka mibi, iri hembe ndarigutunga. Nawe ushaka kumbwira ndi gutungi. Oya njye ntabwo ndwaye. Nawe bikuru byose bikahita byivuga. Njye ntabyo mfite. Iri hembe rero rifite imbaraga, ni hembe ndari gutunga, urumva? Namara kuri gutunga ibikurimo byose bikivuga, bikavuga naho byaturutse. Kandi rikamfasha kugira gute kubisubiza aho byaturutse bigasubirayo. Niyo mpamvu wabonye ndi kuritunga uriya muntu bikivuga, wabonaga ko ari urugamba rukomeye cyane. Nise muga, wenda turagira ngo abantu wenda baturuka kure nka za Kigali, nk'abantu baturuka kure, se nabo mwabafasha wenda, cyangwa se hari ubundi buryo mushobora gufasha nk'umuntu atabashije nk'ubu atashoboye nko kuza wenda nko guturuka nka za Kigali nkaho duturutse, wenda aturuka za Nyagatare n'ahandi, ese mwabasha kumufasha? Wowe aho uri hose, intara hose urimo, wemerewe kuduhamagara, wamara kuduhamagara. Ndavuga wenda aramutse atafite ubushobozi nyine buhagera, kuko hari ukuntu umuntu aba arwaye cyane ariko akaba atabasha kukugeraho byoroshye. Iyo mpamagaye rero umuntu arwaye cyane kandi kuva wenda iyo Kigali wanyu kugera hano mu Bugarama i Rusizi, iyo utabona uburyo bwo kongeraho Icyo ukora unyohereza videwo yawe cyangwa se ifoto, ukampereza nomero n'amavuko n'aho uturuka n'umurenge uturukamo n'agace, hanyuma nkagufasha aho ngaho uri, nkagufasha nibereye hano iwacu mu Bugarama Rusizi. Ndagufasha cyane kandi bigakunda. Umuntu agakira neza neza nk'uko nabonye uvura bano bantu. Mfite uruhimbi, mfite imiti itandukanye, mfite ihembe, mfite inkoni yanjye ifite imbaraga, dore ngiyi, iyi nkoni nayikurambikaho. Nabonye ufite n'iyindi. Dore n'iyindi. Iyi ngiyi ntabwo udafite iyi nkoni ntabwo baguha umugeni. Iyi ni inkoni y'umuco nyarwanda wa gakondo nyarwanda, niyo mpamvu mba nyifite. Ese ubu uyifitemo nk'izihe mbaraga, iyikora iki muri role? Iyi nkoni nubwo uyireba gutya iba ifite imbaraga nyinshi zitandukanye, urabona ko ifite amasaro agiye atandukanye, iy'umukara n'umweru. Urumva rero umukara usobanura umwijima, ugasobanura kuko dukorera mu mbaraga. Urumva iyi ni inkoni rero nyarwanda kandi ya gakondo. Iyi rero nayo ni inkoni ifasha kuvura. Urabona ko ishyira kuri kamera neza, urabona ko ifite umutwe umeze nk'uw'inzoka. Mbona nyine imeze nk'inzoka cyane inzoka. Ntabwo ari inzoka, ntabwo ari inzoka, ni inkoni ifite imbaraga zitandukanye. Iyi ni inkoni yarazwe n'abakurambere. Iyi ni inkoni ikomeye cyane, niyo mpamvu mba nayifashishije mu kuvura abantu. Urumva niyo mpamvu mba nyifite, kuko nta n'icyo nakora ntayifite iburyo bwanjye. None se ko nabonye ufite impu, izo mpu nyine zo ziza kugufasha iki? Cyangwa ibyo bintu wambaye ni imiti byose cyane umwambaro? Izi ni impigi nambaye. Bya bitega byari bifite imbaraga, umuntu wabimushizemo arakomeye cyane, afite imbaraga. Niyo mpamvu nambaye impigi ebyiri zitandukanye, kandi urabona ko hari ihembe ry'inkuru, bayibonye ngiri, iri hembe ngiri. Niyo mpamvu mba nambaye izi mpigi rero ziba zikomeye, ntacyo biriya bitega byankoraho nambaye izi mpigi. Ese mugabo umuntu abashaka nyirizina ubundi umuntu yababona ate, cyangwa se mujya mutanga contact zanyu ku buryo wenda byaba ngombwa ko haramutse hakenewe umuntu wo gufashwa mwamufasha? Bo ntabwo nkunda gutanga nimero zanjye, kuko ngewe ntabwo mpfa gutanga gusa nimero zanjye ku banyamakuru, ariko ubaye umunyamakuru wa mbere ngiye kubwira nimero umuntu yashakiraho. Ariko ntabwo ariko nyine nko kwa muganga murumva hari ukuntu wenda ubuvura abantu baturuka hano hafi bakuzi kuvurira hano, natwe twaje baturangira badutungira agatoki kuko twari dufite amatsiko yo kugera hano kwa muganga, Peter umuvuzi gakondo hano i Rusizi mu Bugarama. Byadutwaye imbaraga kugira ngo tugere hano, twarazamutse ibyuya birabira kuko nabonye mutahana mu musozi kubi. Aha hantu kugira ngo abantu bahamenye nk'abantu baturuka kure bigenda gute? Iyo uturuka kure icyo nkora urampamagara ku bantu batari bazi aho uko bambona cyangwa se ukuntu bashaka kwivuza ku bibazo byabo. Nimero nshakiyeho ni 07 8 62 13 14, cyangwa ukanshakira kuri nimero 07 9 15 25 32. Izo nizo nimero bashakiraho ukaza nkagufasha. Nubwo ari kure ariko burya nta kiruta ubuzima, ni kure ariko ubuzima nibwo bwa mbere. Izo nomero uko ari ebyiri uzishakiraho ukambona ukaza nkagufasha. None se nk'ubu hari ukuntu wenda usanga nk'umuntu baramwibye cyangwa se baramuroze ibihuherano nk'ibyo nabonye ubu wavurishije wa muntu, baramuroze kubikirara musagara nyine, uwo muntu baramuroze ubuzerero, base afite ibintu bitandukanye nk'ibyo ngibyo bikomeye. Ese ibyo bintu nk'ibyo ngibyo murabivura? Wenda uruzerero, kutabyara, kugira ute, murabivura ibyo bintu? Ngo turabivura. Impamvu ngira ngo turabivura nk'ibyo bintu by'uruzerero, urabona ko hano ufite amagi abiri y'impanga. Aya magi ni ay'iki? Aya magi rero ni umuti ukomeye cyane, dore ni amagi abiri y'impanga ngaya ku bantu batari kuyabona, dore ngaya. Aya magi afasha kugira ngo usubize mu rugo iyo bakuruza uruzerero cyangwa iyo bagushizemo ibintu bituma uhuga urugo rwawe cyangwa se ugata urugo. Aya magi ndayifashisha, nkifashisha n'undi muti urimo hano. Uyu uvura iki mugabo? Uyu muti urimo hano uramfasha cyane, uyu ugasubira mu rugo, ugasubira mu bana, uruzerero rukakuvaho, ukaza kurushimira. Yemwe babyeyi banyarwanda, banyarwandakazi, namwe muri mu mahanga mudukurikira muri hanze, abantu bafite ibibazo bitandukanye, nyaboneka mwandike muri komenti, nimero zo yazitanze. Niba ufite ikibazo kabisa, murabona ko nta kuntu mba ntagize. Nk'ibisanzwe ni MC Panasha, hano ni Big Choice Rwanda. Uyu munsi turi ku muvuzi gakondo i Rusizi. Rero mu Bugarama neza, ariko bisaba kwiyuha kuya mwabantu mwe kugira mugere mu musozi nazamutse, ntibyoroshye ariko nta kundi nyine tuba twariyemeje kugenda ko tubagerera aho mutabasha kugera kugira ngo tubamenyere amakuru y'ingenzi mukeneye. So mukomeze gukurikira Big Choice Rwanda. Uyu ni umuvuzi gakondo, muganga gakondo, umukeneye yatanze nimero ye. Ahandi mukore subscribe, munasharinge ino video igere ku bantu benshi mubona ko ikwiye gufasha nk'ibisanzwe. Ubundi ibindi byose mugatura gushimiye. Murakoze cyane. Twe twabanje kugira ubwoba, twatinye, twumvaga mutari butwemerere kwerekana uko muvura. Nubwo mwantunguye ariko ntabwo nari kubura kugira. Ese aba barwayi bose nabonye hanze mu nabahahora ajya? Nabaje kubashakisha. Nabaje kugira ngo mbafashe. Ubu niko kazi nirwa mfasha abantu. Ubu ndasoza akazi nka saa 6 z'ijoro kuko hari n'abaza bakarara nk'abo babonye bavuye mu ntara za Kibungo, bavuye za Rwamagana, bavuye hirya no hino. Niyo mpamvu bari hano, mfite aho mbaraza akaryama, nkagenda mvura umwe kuri umwe, ibisubizo biboneka, asura y'amahoro kuko nicyo yaje kureba. Muga turagushimiye cyane. Big Choice Rwanda iragushimiye cyane. Murakoze cyane. Yego murakoze.